to share with Jesus. Cyane
murakoze cyane murakoze cyane reka mbashimire ngira ngo umwanzi w'ibyiza ni bihe turataramye kandi ndashimira abadufashije muri iki gitaramo cyacu mwakoze cyane akaryoshye ntabwo gahora mwitama ariko kandi imvura iguye nisubira reka duhe umwanya padiri adushimirire abantu baje kwifatanya natwe murakoze abashumba beza inama nziza paruwasi yacu igicumbi cyami ubuvandimwe abaho turashimira rero abavandimwe bacu badutaramiye kuri